Hello bakunzi namwe bakiriya ba Kigali House. Nk'ibisanzwe rero nkuko mumaze kubimenyera, njyewe nitwa Bor. Uyu munsi Kigali House twabazaniye apartment meza cyane muze kwihera ijisho, kandi ni yayandi atarimo ibikoresho ayo dukunze kwita unfurnished. Komeza dukurikirane kugira tukugezeho ibyiza twabazaniye. Bakunzi bacu rero namwe bakiriya bacu ba Kigali House, mbere ko dutangira reka mbibutse gukora subscribe, like ndetse na comment, munasharinge kugira ngo tujye tubagezaho ibyiza. Uyu munsi rero twagarukanye agashya nk'ibisanzwe ko tubazanira amazu meza, apartment meza ndetse n'ibibanza byiza. Uyu munsi twabazaniye apartment meza ari hano Kicukiro mu Kagarama ku muhanda neza. Dufite apartment abiri afite ibyumba bibiri, dushe na toilette ebyiri ndetse n'igikoni. Urumva ko ari ahantu heza cyane. Nukuri ntucikwe, ukomeze ubane natwe kugira ngo tugende tukugezaho ibyo byumba uko bimeze. Twanabazaniye indi apartment ifite ibyumba 4, dushe na toilette eshatu ndetse n'igikoni. Nimuze dukomeze mubane natwe kugira ngo tugende tubereke uko bimeze. Nizere ko mubibonye ko tuzamukanye stairs zacu. Noneho mbere yuko turenga hano, reka mbaze mbabwire ibiciro by'izi apartment. Ni amafaranga make cyane, kuri 600 y'amanyarwanda yonyine gusa uratura muri apartment yawe nziza kandi idafite ibikoresho. Nukuvuga ngo wizanira ibikoresho, ariko apartment yo nababwiye ifite ibyumba 4, dushe na toilette eshatu ndetse n'igikoni. Iyo ibiciro murumvikana uko ubishaka. Niba ushaka ko bashyiramo ibikoresho babishyiramo, cyangwa se niba ushaka ko uzabyizanira urabyizanira, ubwo ibiciro tukumvikana. Nimuze dukomeze rero mubane natwe kugira ngo tubereke apartment ya mbere. Nimuze rero twinjirane muri apartment yacu ya mbere, ariko mbere ko tuharenga mbibutsa ko izi apartment ziherereye hano Kicukiro mu Kagarama neza ku muhanda. Ntabwo byazajya bikugora gutega, nta n'ahantu wazajya uhurira n'ivumbi. Nimuze rero dukomeze tubereke ibyiza bitatse izi apartment. Ahandi ni muri salo nziza cyane, salo nini, salo yajyamo intebe nini, salo igaragara neza, ifite amatara menshi, amarangi make, amarangi abereye ijisho. Urabona iyi ni TV stand, urabona ko ari heza, harahagije. Nimurebe utu dutako dutatse iyi salo yacu, nimurebe aya matara azengurutse salo yacu, harasa neza cyane. Urabona ko ari ahantu watura ukishima wishimiye. Murebe aya amakaro meza cyane. Nukuri iyi nzu yubakishijwe n'ibikoresho bya original. Aha hantu ntihagucike, waba uri hano mu Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu. Ngwino ufate apartment hakiri kare batarazifata zose. Reka rero twinjirane mu cyumba cyacu, ariko mbere yuko tuharenga reka nongere mbibutse ko iyi apartment iherereye hano neza hafi na Kicukiro centre. Ni hafi cyane, ni ku muhanda, ikintu cyose ntabwo cyazajya kikugora. Mureke rero babereke icyumba cya mbere mwihera ijisho.
tukiva mu cyumba cya mbere namwe murabibonye ko ari heza, nimureke babatembereze mu kindi cyumba cyacu cya kabiri. Tumaze kubona ibyumba bibiri murabibonye ko ari heza, noneho nimuze turebane igikoni cyacu, igikoni cyiza, igikoni kigaragara neza. Urabona ko gifite utubati duhagije, ibikoresho byose wazana urabona ko byakwirwamo. Iki gikoni nawe urabona ko kiri simple nyine, kijyanye n'ibyumba uko mwabibonye. Iyi apartment uko ingana niko igikoni kingana. Urabona ko iyi ari kuka, urabona ko ari nziza, ni heza cyane. Tuvuye mu gikoni hano tuhafite dushe na toilette yindi ya kabiri, nibayibereye. Nizere ko mumaze kubona iya mbere, apartment ya mbere. Ngiye kubereka iya kabiri, ariko iya kabiri ndabereka muri salo gusa kuko zose zikase kimwe kandi ziri ku mafaranga amwe. Mbibutsa ko ziri ku mafaranga 600 y'amanyarwanda ku kwezi, maze ukizanira ibikoresho. Twahageze rero, iyi ni apartment ya kabiri. Aha turi ni muri salo. Iyi salo nawe urayibona ni nziza cyane. Nimurebe aya matara atatse salo yacu, ni meza cyane. Iyi ni TV stand. Iyi salo urabona ko ari nziza. Nimurebe iyi mitako igiye itatse salo yacu, murebe aya makaro. Nukuri iyi salo ni nziza cyane pe. Turabashimiye rero kuba mwabanye natwe, kuba mwadukurikiranye tukabereka apartment nziza twabazaniye, tubibutsa ko ziri ku mafaranga 600 y'amanyarwanda ku kwezi, kandi ziri hano Kicukiro ku muhanda, kandi ari nziza cyane. Mwakoze kubana natwe rero, njyewe wabagezagaho aya apartment. Nitwa Bora nkuko mumaze kubimenyera. Muze dukomeze tubereke ibyiza byacu twabazaniye. Murakoze cyane.